Ekipe ya Rayon Sport bose uko bahagaze ahangaha, kuva kuri Perezida Murenzi Abdallah arahari, hanyuma kandi ukajya kuri Gacinya Chance Denis, nawe arahari neza cyane. Abandi bayobozi bose nabo barahari neza cyane, barimo baragenda baganira n'abakunzi cyangwa se n'abafana b'ikipe ya Rayon Sport uburyo match y'uno munsi yagenze. Ntabwo byoroshye, ariko Rayon Sport itsinze ikomveka, itsinze, abafana barishimye cyane, perezida nawe arishimye, ameze neza cyane. Sinzi nimba ari amagambo byibuze, niyo kaba ari akantu kamwe, byibuze akaba wenda niyo kaba ari akantu kamwe, perezida, kamwe konyine karahagije. Turagerageza mu ijwi ritoya, kamwe konyine. Perezida, niyo mu ijwi ryonyine ni gakeya cyane, gake cyonyine. Turagerageza perezida, muriyumva mute mbere na mbere? N'ibyishimo, ni umunezero nyine. Ekipe irimo iragenda itera imbere, ikina neza. Hanyuma perezida, ekipe irimo iratsinda cyane, ukabona imikino itatu yikurikiranye yose imaze kuyitsinda, kandi abafana baremera n'ikipe ikemeza. Iyi kipe byabatwegeye kingana iki kugira ngo muyubake muri ubu buryo? Urumva, kuva twajya mu nshingano twatangiye gutegura iyi kipe y'uyu mwaka, tumaze kubona yuko harimo ibyuho muri ekipe twari dufite. Noneho dushaka abatoza, dushaka directeur technique. Kuva mu kwezi kwa mbere rero twarambagizaga abakinnyi, yaba abanyarwanda n'abanyamahanga. Urumva rero tugeze muri ukwezi kwa karindwi, ngira ngo murabibona yuko ekipe itangiye kumenyerana, icyizere kirahari. Hanyuma perezida, mbere yuko tukurekura n'ubundi kugira ngo werekeze mu nshingano, abanyarwanda ndetse n'abakunzi ba Rayon Sport muri stade barimo barakuririmba ati: "Perezida watwubakiye ikipe nziza." Ku giti cyawe, ekipe ufite aka kanya iragushimishije? Ekipe iranshimishije cyane. Ngira ngo abakurikiye match zose tumaze gukina, tuba turi hejuru, turadomina rwose, ku buryo biba n'ikipe tutatsinda biba bigaragara yuko ari amahirwe yabuze, ariko tuba twagaragaje dufite umupira mwiza. Uyu niwo mwimerere wa Rayon Sport, gukina umupira ushimisha abakunzi bayo. Rero ndatekereza ko n'izi match ziri imbere tuzakomeza kuyubaka, kuko ni CECAFA, ariko irimo no kudufasha kugira abakinnyi bamenyerane, kuko abenshi ni bashyashya. Nkaba mpamya neza yuko tuzajya gutangira shampiyona ndetse na saison turi hejuru cyane, uretse ko n'ubu ngubu izi match ntabwo tuzifata nk'izoroshye. Ni igikombe cy'umukuru w'igihugu cyacu, tugiha agaciro gakomeye cyane, ku buryo ntabwo ari umwanya wo kugerageza abakinnyi, ahubwo ni umwanya wo guhatana no kurwana uko twagitwara. Nk'uko bivuze, i Nyamirambo waravuze ngo tugiye muri CECAFA, ati kandi ekipe n'ubundi n'abanyarwanda muri rusange, ati CECAFA ifite ikindi cyane isobanuye ku banyarwanda, by'umwihariko na Rayon Sport mashaka kwitwara kugira ngo umuntu aheshe ishema igihugu n'ubundi muri rusange. Mutangiye mutsinda 2-0, ubonye ko urugendo rukomeza. Ubu aka kanya CECAFA ku mukunzi w'ikipe ya Rayon Sport irashoboka bigenze gute? Irashoboka cyane. Dufite match ku wa gatatu saa 12. Ndayonsaba abakunzi ba Rayon Sport yuko bagura tike ari benshi, bakazaza ari benshi. Iriya stade nta nubwo ari nini cyane, bakayuzura, kuko ngira ngo mwabibonye yuko umufana kuri Rayon Sport ni igitego, ni ikindi gitego. Bazaza ari benshi. Nidutsinda match yo kuwa gatatu, bizaba biduhaye icyizere cy'uko turimo gusatira noneho kuba twajya muri kimwe cya kabiri, kuko tuzajya gukina na Al Hilal, byibura dushaka kunganya ariko no gutsinda bishoboka, ku buryo intego ari ukugira ngo tujye muri kimwe cya kabiri, bidutegure kujya muri finali. Ariko nyuma y'imyaka 28, uko Rayon Sport igiheruka mu 1998, murumva turakinyotewe kurenza abandi bose bo bagiheruka mu minsi ya vuba. Ariko hari akantu gato kanyuma, bavuga ngo jezi mwagaruye y'uno mwaka ngo niyo muri icyo gihe. Byagenze bite kugira ngo muyigarure, kugira ngo abantu barasobanukirwa? Iriya design twayikoze dushingiye kuri jezi yo muri 98, aba Rayon Sport yatwaye tuva tugitwarira igikombe muri Zanzibar. Twaragerageje ntibyakunda neza, ariko ubundi igitekerezo ni uko iriya jezi iduha motivation cyangwa se imbaraga zo kugira ngo noneho twongere twisubize iki gikombe. Perezida, kuri match ya Gor Mahia isoje mwavuze ko mugomba kongeramo abandi bakinnyi. Nyuma y'iyi match murabona mwongeramo abandi bakinnyi cyangwa mwabonye ikipe iri ku rwego ruhagije ku buryo batakongerwa? Ngira ngo ababishinzwe barimo barabireba. Nahoze nganira na directeur technique n'umutoza yuko bareba niba twarujuje cyangwa hari izindi mbaraga twakongeramo. Muri iri rushanwa harimo abakinnyi beza. Yemwe twahoze tunaganira na directeur technique yuko amarushanwa tugiye gukina ni menshi kandi akomeye. Ntago rwose nibaramuka hari uwo bashimye, twe nk'ubuyobozi twiteguye kongeramo izindi mbaraga. Murakoze. Imeze neza. Ewa, ni ibitego bibiri, ikipe muyirusha. Uriyumva gute mbere na mbere? Ibyishimo ni byose. Abanyarwanda yabonye ko barabyina Murera, nanjye nuko mba muri bo. Ubu Murera ni Murera. Murera ni Murera. Ikipe mwayirushije iki? Twayirushije umutima, twayirushije ishyaka, twayirushije intego, twanayirushije no mu kibuga. Hanyuma Rayon Sport irimo irakina gutya, igukumbuza Rayon Sport yaryari? Rayon Sport mbayemo ko ari nyinshi se, ntabwo nazivamo ngo nzirangize, ariko byibuze wareba iri hafi: igihe cya ba Jano, igihe cya ba Katawuti, igihe tuzana CECAFA. Hanyuma iyo urebye ukuntu Rayon Sport yakinnye, ninde mukinnyi wakwemeje? Oya, ntabwo ikibazo nshaka kuvuga ngo umukinnyi umwe, sinshaka kugira uwo ntera ishyari. Rayon Sport ifite abakinnyi 25, kandi abakinnyi 25 bose tubafitiye icyizere, ni abahanga. Mwebwe muzajya mureba, mureke abafana bazajya bihitiramo, namwe abanyamakuru, ariko twebwe ntabwo twagira. Hanyuma match ikurikirana ni Al Hilal. Ntabwo ari Al Hilal, ni Tusker kuri Pele. Nayo turayigerera mu kebo tugeze mu uyu munsi. Wagize ngo se turayibabarira? Tusker irabirya. Bibiri nk'ibi ngibi bishobora no kurenga. Ariko itozwa na Julien Mete wabatoje ngo amayeri arayazi. Uriya mutoza nanjye ndamwemera, no kuva muri Rayon Sport ntabwo ndi mu batarabyemeraga, ariko iyo abantu bahuye n'ikibazo nk'icyo twari dufite, wemera ibintu uko bimeze. Uriya mukoci nanjye ndamwemera, ni umuhanga, ariko tuzamutsinda. Igikombe muragitwara? Igikombe turagitwara. Kandi niyo football ubundi. Rayon igiye kujya yipanga ku buryo N'abarubitire bazagira isoni, bya bindi bajyana ntabwo bazongera kubikora, bazagira isoni, bazagira isoni. Akoresha imyaka ko ibaye myinshi shampiyona, baravuga bati nibyo nk'uko Oya, mu myaka uvanamo 2019, 2025, iyo myaka uyivanemo. Oya. Iyo ni imfabusa. Ntabwo iri. Ntabwo twari duhari. Martin, kubera icyo uyita imfabusa iyo myaka? Ntabwo twari duhari. Gute se kandi Rayon yarakinaga shampiyona? Oya, byihorere, ni nka kwa kundi ubona umuntu, yarinjiwe na virusi ya sida, ukajya ugira ngo aragenda. Ntabwo twari duhari. Kandi mu ndani nta kintu kirimo. Nta kintu kirimo. Hanyuma se iyi projet mwatangiye abantu batayumva, abana benshi, abanyarwanda benshi, byo iyi match ya mbere wenda ya competition bagaragaje iki kuri Gor Mahia? Hari abataranyuzwe bagati ni igishuti, ariko hano noneho byabaye competition. Ni ekipe ubona gute mu by'ukuri? Oya, ubu Rayon Sport iyobowe n'abantu bazi agaciro k'uwo muryango wa Rayon Sport, bazi noneho na football icyo ari cyo. Ariko cyane cyane Rayon Sport ni iki? Rayon Sport ni ahantu hahurira abantu bafite urukundo, baje kwishima. Ntabwo ari intuza y'intambara, si ishyaka rya politiki, nta nubwo ari n'ikimina cy'abantu baza kurwaniramo. Oya, ntabwo ariko bimeze. Ntabwo ari aho baza gushakira ubukire. Ubukire urabushaka bukaza gufasha Rayon Sport kugira ngo ibeho. Ubu noneho twatangiye kubaho, atari ibyo kubara ngo mpemuke ndamuke. Ubwo ukomoje ku buyobozi, abantu urebye nk'iyi komite bayigirira icyizere, Abdallah agakomera ikipe mukabugumya Oya, ntabwo twebwe kumushyigikira? dusaba icyizere kuri televiziyo, icyizere kiri mu kibuga. Umuntu azaza arebe mu kibuga, arebe niba icyo cyizere gikwiye. Hari intambara uheruka kumva se? Wapi. Hari abantu baheruka kumva barwana? Wapi. N'abanyamakuru ba bya bindi birirwaga babahanganisha, hari ibyo uheruka kumva se? Wapi. Nta bihari. Ubwo rero ni ikikwereka ko ibintu bikorwa n'abantu, n'ubu n'abaje kubikosora ni abantu. Ako se Martin, ikipe itsinda nk'ikipe, ikanatsindwa n'ikipe, ariko nk'abakinnyi nka batatu wemeye, niba ariko nabivuga, cyangwa bagukoze ku mutima, ni nk'abahe? Njye ntabwo nemera batatu. Dufite abakinnyi 25, bose ndabemera. Ahubwo mutegereze muzarebe uko bazajya basimbura, ubu muzasanga nta tandukaniro. Uyu mwana Muhoza za Daniel. Muhoza urumva afite avenir, ni umwana w'imyaka 18, urabibona nawe yuko afite imbere ni heza. Buraje yageze mu muryango mwiza noneho utarimo amatiku, ushinzwe kuzamura tara. Buriya mwana ejo bundi azaba muri équipe nationale. Ese intego za Rayon Sport muri iyi CECAFA ni ukwitwara, ni pre-season? Ni ukwitwara cyane. Ni ukwitwara. Ni ukwitwara. Wari uzi ko tuje ibintu, reka reka reka. Njye numvaga muri pre-season mutegura ikipe. Tuyitwara kandi tunabarusha, ntabwo ari ukuba kwitwara byazaza, turayitwara tubarusha. Ntabwo ari bahawe? Oya, ntabwo ari bahawe. Twabonye ishushanya Rayon Sport ubu yagarutse yindi ishushanya y'agapira. Mu cyumweru cyashize ibyo twabanje gukora dutegura, ntabwo wabibonye se? Narabibonye. None se nuko bimeze nibiriya mugumya kubona. Match ikurikira ni Tusker. Al Hilal yayicitse nubwo yayitsinze. Sinzi niba match wayibonye ya Tusker na Al Hilal. Bike ni nka bingahe, ariko turayitsinda. Byo gutsinda Tusker? Tusker cyane. Urayitsinda bingahe, Martin? Nabeshye yenda umupira ugira ibyawo, ariko ubundi bigenze neza byaba ari nka bitatu. Atari ibyanga byaba ari bitatu, Tusker irarya bitatu. Ariko football igira, ushobora kuba 1-0, ariko ubundi Urayitera. Ah, turayitsinda, ibyo ntabwo ari ugushakisha, turayitsinda cyane. Sante sante. Asante. Mon président.